araka nasobanuye neza navuze ni jewe sinemera kumbwira ngo mu buzima bwa buri munsi apere ibishyoro ngi mu majyaruguru ntibishoboka je mfite ijambo nyifite ijambo apere ntiyakandagira hari keretse nkiye yitegura Derby Alliance Sport na apere ikaje muri ruko uyihungisha umugi nibyo ariko mu buzima bwa buri munsi oya hari yakenewe academy ya apere hakenewe intare ko haba amashuri guhashyira abana kuvuga ngo mugomba kwiga muri aya mashuri muva ku ishuri muhindura imyenda ariko timu nkuru yo ikaba kibi nkuru igomba ko mu mugi kipe nkuru igomba kuba iri hano niyo mpamvu nakubwiye ngo ujye inyamata hepfo no haruguru hari ahantu hanini hatubatse ni uko ariko ahantu umunyamakuru hamugora ari akazi kawe bakubwira ngo ishyirongi harabe ikintu kiriki wowe umunyamakuru mu nshingano zawe ujyayo ajyayo mu mutwe Sadamu niyo avuga ati imodoka y'ubusa yari hari antajyayo sinagiyeyo yari izo machi noneho tuvuga ngo apeli hakiriye uyu munsi abafana harabarana kureba imyitozo bazajya kuri machi bizashoboka niyo bajya hajya imbarwa kubera ko niyo ngwira ngo strategy mu mayeri yawe ukoresha uraho ngo ahantu mu rwego rw'ubucuruzi hakorohera abantu hadufasha iki niyo mpamvu nkubwiye ngo Nyamata nubwo ari mu Bugesera uranze Nyabarongo nubwo ari Burasirazuba haragendeka rwose ariko haragendeka niyo mpamvu bavuga ngo Karumuna washyira ikibuga kanzenze washyira ikibuga n'abafana kureba imyito reba urugero wa Peri Kitoreza Kicukiro ese ushaka kumwe umuntu atandukanye rero uyu munsi abafana babagabo hari kuri babagabo hari n'uwo bakritika bakamukritika Dominique Shuti Savia hagera Peri Kitoreza eh bakakumwe turiya n'abayobozi bayo bikaborohera kuza kureba imyitozo akaba atari kuri yarabeshya imyitozo reba Peri Gikorera ka Kigali babaga bakurikiye imyitozo uyu munsi rigenda ikaba iyo ngiyo ntumenye uko ihagaze ntumenye n'ukuze nyiritsindwa ntunamenye utari ko ubundi abakinnyi bahagaze bate n'urugero ni usanga ubwo abafana nubwo nta jambo bafite ariko nubwo natura mu kinyi turabona atameze neza nyamara turabona atameze cyangwa bakavuga bati twari imyitozo keretse niba kwihungisha abanyamakuru n'abafana bakavuga bati uriya mukinyi imyitozo arameze neza kuki adakina ko tubona yasubiye inyuma urumva ariko Faustin uyu munsi uretse kumbwira ngo apere ngo irimo kwitegura Etoile du Sahel itarakurikiranye imyitozo yayo ubuzimeze ubu yaje regionali niri kwiteguriza aba hari ubukonje yatangiye kwitoreza Nyamirambo none se niba hari ubukonje mu rwego rw'ubucuruzi ugurungukiraye ikipe yamamaza ni ikipe ya gisirikare ibyemezo byose bikorwa bikorerwa nyine muri Minadefu ntawe ubimenye niko bikwiriye nyibyo gisirikare naho ibanaho ntawe yigeraho apeli ikeneye kwegera abafana bayo umupira niyo mpamvu mu rwego rw'isi uvugwaho nuko umupira uteye iyo bavuga ngo Arteta ntibamushaka amagurupe ya WhatsApp y'abafana aba hari ibintu bishyushye umupira buryo uteye n'amakerebe ahagaciro gakomeye abafana wabonye nko muri saga y'ibintu bya Super League ni Super League wabonye ko abafana barahagurutse kugira ngo amakipe abivemo barigaragambya induru ziravuga usanga za kani y'abafana bakani so nibyo ngibyo ni ubutumwa rero utanze uretse ko bunumvikana ikipe giye ku giti cyanjye rwose kuva bavuga ngo apere igishyoronge ni ikintu ntigeze nemera nawe tuvugana n'ababwiye ngo byambangamije ndabwe sinemera ko apere kimwe Kigali ijya mu ntara y'amajyaruguru ni kure cyane ni ishyoronge ryo mu majyaruguru fata urugendo ukazamuka ishyoronge umusozi ugatambika reba kugira ngo ugereyo ni kure urumva rero itimu sibasha kwihisha reka twigire ingoma hari n'ibirarira abanyamakuru bakora ako kazi rimwe na rimwe n'ibigo imodoka zihari ari ukavuga ngo urwo rugendo ugiye gukora ururindo rukakunanira kandi ukaza imodoka ihari urumva nawe wabyibazaho mu rwego rw'ubucuruzi hari aho byabaye hanze y'umujyi ni sawa yewe no mu nzove ni mu nkengero z'umujyi ariko ni murebe mu nzove ntihagoye kuva aho ujya mu nzove kuva aho ujya Nyamata biroroshye kurusha kujya Kyoronge uyu munsi uzarebe tujya kuri match z'Inyamata ni direct minota 30 bugeze kujya Inyamata rwose uwo mwanya bugezeyo ariko kuba ngo uragishya urugi ni ibintu bisaba kwitekereza no mu mutwe urabanza no mu mutwe so kazu nibyo butumwa bwagiye mu kude twagiye ingoma wagiye ingoma ariko abantu nibibagirwa ko uyu munsi turaganira kuri Lyon Sport anta ndabona hari operation munya Brazil indege ayirimo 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 rwose indege yifashe indege mukanya tuvuganye ari muri Ethiopia mukanya tuvuganye ari muri Ethiopia isamunani mwenyewe isamunani nayo musabye isamunani arabasesekeye hano isamunani araruka kanombe Lyon Sport igiye guhabwa bisi nta gihindutse mwakifoto mu ndege abafatanyabikorwa turaje tugaruke muri detaye Lyon Sport na Canari
Kanari ngo babirimo neza. Buri mugiye zarazije kugeza tambaka nkazimwe zo muri Côte d'Ivoire. Lyon Sport abandi banya Nigeria babiri bamanutse. Bisi itatseho kanari. Abandi banya Nigeria babiri bamanutse. Amatike nayo bayishyizeho baraje bayereka. Bisi abanditseho kanari mu mpande imbere n'inyuma. Imbere n'inyuma nta gihindutse. Ako na gashya rwose. Munya Brazil mutwakira ifoto ari mu ndege. Nibyo namwatse namubwiye namwandikiye ntabwo arabimpa. Ishyushye ivuye Addis Ababa. Hanyuma n'abanya Nigeria babiri bandi biyongera kuri babandi. Tuyereka abantu. Baramanutse nabo. Bakina mu makipe akomeye kazuba. Muri abo banya Nigeria harimo ukina muri ubwo kazungu arabaturebera amakipe yo muri Zambia numva yazi cyane na nungunungu harimo ukina muri reka ndebe ndayifite hano imbere yanjye na banya Nigeria Lyon Sport yahaye baje umwe akina muri ekipe bita ngo ni Leopards yo mu gihugu cya Zambia urayizi Leopards akaba ari umunya Nigeria yabita ngo ni Ala Ekwe Nama pasiporo yawe turafite hari undi munya Nigeria ukina muri ekipe yitwa Alifate Fakefi. Alifate Fakefi. Urumva? Bakaba bamwita ngo ni Suleiman Akoza. Ayo mazina yose na pasiporo n'amatike yabo iki yose mukanya turaje tuyabereka bari uyu munsi ni special Lyon Sport kabisa.